niba hari umugore uzi cyangwa se umukobwa n'undi wese uri muri icyo cyiciro, agakanya banza ufata telefone yawe umuhamagare, muhamagare umubwire, wongere umubwire kandi utazongera kwambara bene ubu bwoko bw'izi nkweto. Ni inkweto zizwi cyane ku bagore, ndetse benshi muri bo banazambara batanabizi. Gusa muri iki kiganiro tugiye kuvuga uburyo abantu benshi bapfuye bashize kubera kutamenya uburwayi bw'umugongo, amano ameze nk'inyundo, byose ni ingaruka z'izi nkweto z'ubu bwoko bw'inkweto. Ni inkweto ziri hejuru, reba ibirenge, zose ni ingaruka. Reka tujye kubisobanura. Hano uhakurikira ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima, kugira ujye ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bworoshye. Reba munsi iyi video ahagana iburyo, ahanditse ijambo subscribe, aho hantu urahakanda ubundi ukituriza, ntabwo wongera gucikwa. Tumaze kuba 13,000. Dukomeze, reka tuvuge ku mateka gato. Inkweto tuzizi cyane nka shinga, niko ngewe nakuze bazita. Nubwo uyu munsi ari ikimenyetso cy'ubwiza n'ubwibone ku bagore, siko byahoze. Amateka y'izi nkweto atangirira mu bwami bwa Perse mu kinyejana cya 10. Abasirikare barwaniraga ubwami bwa Perse ku mafarashi, nizo bakoreshaga kuko zabafashaga kuguma ku farasi y'intambara badahirimye. Zafataga mu migozi ubundi birenge biba bifashemo. Mu kinyejana cya 17 nibwo zageze i Burayi. Iki gihe zambarwaga n'abagabo. Nawe uhise witekereza wambaye ziriya nkweto niba uri umugabo. Zari ikimenyetso cy'imbaraga kandi n'ubukire ku bagabo. Umugabo wabaga ufite inkweto za shinga akenshi zambarwa n'abagore uyu munsi ziri hejuru nyine nk'uko nguko ubibona, yabaga ari umukungu, umukire wo kubahwa. Iyo foto ureba ni ifoto y'umwami Louis wa 14 yayoboye Ubufaransa. Yarazwiho bene izi nkweto zatukuraga mu ibara ry'umutuku. Ni ibintu byagaragazaga ubuhangange bwe bwa cyami. Birumvikana kuba bigutunguye byo ni ngombwa. None izi nkweto zaje kubiza abagore gute? Ibibazo zitera ni ibihe mu buryo busobanutse? Tugeze mu kinyejana cya 18, turi mu mpinduramatwara cyangwa se revolution y'Ubufaransa. Impinduramatwara y'Ubufaransa. Abagore batangiye kwambara izi nkweto iki gihe, ikinyejana cya 18. Ibi byatijwe umurindi cyane nuko abagabo bari batangiye kwadukira inkweto zigiye hasi. Inkweto ubundi dusanzwe twambara uyu munsi nk'abagabo. Impinduramatwara y'Ubufaransa yatije cyane umurindi ibingibi. Dore imwe mu bibazo umuntu wambara izi nkweto nta makenga ashyizemo ashobora guhura nabyo. Tutitaye ku bwiza uzibonana, izi ni inkweto zakubera mbi cyane uramutse utabyitayeho. Ingaruka ndetse n'ibintu bibi utabara ku mubiri wawe biba bishobora kuwugeraho kandi ugisinziriye utarakanguka. Uburibwe mu birenge ndetse na hariya mano ahurira n'ikirenge imbere gato. Uburibwe, icyo ni icya mbere. Abantu bambaye izi nkweto cyane cyangwa se bambaye izi nkweto cyane bazakubwira ikitwa amano ameze nk'inyundo. Hama tarze nayo ureba ku kirahuri cyawe. Izo zose ni ingaruka. Hari nubwo zitera kanseri yibasira utunyangingo dutwara amakuru mu mubiri izwi nka neuroma. Ni inkweto zibasira uburyo ubusanzwe umubiri wagenewe guhagararamo bitewe n'uko ubusa n'uhagaze nk'ushinze amano. Ibintu bishobora kugutera umugongo ndetse no kuribwa mu mavi. Mu myaka y'1950 na 1970, inkweto zarakozwe ku bwinshi iki gihe. Buri myaka 10 nibura hasohokaga inkweto cyangwa se ubwoko bushyashya bw'izi nkweto. Uyu munsi zikorerwa abagore. Amoko ni menshi ntiwayarondora ndetse ntiwayabara. Bivuga ko François Pinet mu kinyejana cya 19 ndetse na Roger Vivial mu kinyejana cya 20 bagize uruhare cyane mu kuba izi nkweto uyu munsi tuzifite, tuzibona uko zisa uyu munsi. Ingenzi cyane kujyanisha ugusa neza kwacu n'agaciro k'ubuzima. Kwambara izindi nkweto ziri hasi cyangwa se kwambara bene izi nkweto gake gashoboka niba uzikunda, byagufasha kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'ibibazo byazana n'izi nkweto. Reka twite ku buzima bwacu mu gihe twambara ibyo twambara. Byari ibyo nari ngufite muri video y'uyu munsi. Dukomeze kwiga na Turi Montagne Rwanda. Ku kirahuri uri kureberaho iyo video, nagushyireho indi video wareba, ndabizi nayo uraza kuyikunda. Reka tuzasubira ubutaha.